Guys, ihangane urebe iyi video irangire, harimo inyigisho zitandukanye kandi zigisha neza. Harya ndashinga, gusaza neza no gusaza udakoze iki? Gusaza neza ni ugusaza udasabirije. None se kubaho neza ni ukubaho gute? Kubaho neza bivuze kubana n'abantu no gukora ibintu bizasigara, gusiga ibikorwa byiza abantu bazakwibukiraho. None se Dashi, urupfu ni iki? Urupfu si ukujya mu kaburi, ahubwo ni ugupfa ntacyo usize, gupfa ntacyo umariye isi. Siga weretse isi ibyawe byose. Ikuzimu nta mihigo nta n'imigambi. None se nimba ari ibyo, gupfa neza ni ugupfa gute? Gupfa neza ni ugusiga abagukomokaho babayeho neza. Guys, mwibutsa gukora subscribe, ubundi tugakomeza. None se Dashi, data ni nde? So si uriya wakubyaye, kubera ko ntuba unanabizi, ahubwo umuntu wese ugukuriye, ukugiriye neza, ukugiriye inama, ujye umufata nk'aho ari we so. None se Dashi, ubumenyi ni ubugufasha iki? Ubumenyi ni ubugutunze ndetse bugakorera igihugu. None se Dashi, kurera neza bibaho? Nta kurera neza bibaho. Gute se bitabaho? Umwana niwe wiha ingobyi. Umwana uramwerekera, ukamwereka icyiza n'ikibi, ariko burya umwana arirera. Iyo abaye umunyamakenga akureberaho, akagukurikiza. Ariko hanze aha abantu bararyana we, baricana umunota ku wundi. Biratangaje uburyo utuguruka tutaryana ariko abantu bakaryana. Nta sakabaka irya gaca cyangwa se ngo irye ifundi, ariko abantu bo bararyana. None se Dashi, ni iki umuntu akwiye gukora? Jya wiga kumenya kubara iminsi yawe. Kubera iki se? Ahazamuka hose haba hanamanuka. Uko utera imbere mu bushobozi, uko ukura mu myaka, hari abo mu bisika nabo bamanuka, hari abavuka abandi bapfa. Wowe uba wifuzwa unatera imbere, ariko abandi birukanwa basubira hasi. Uba wurizwa mu ntera, abandi bamanurwa birukanwa. Uba wunguka, abandi bahomba. Uko uzamuka rero, ngo ujye wiyoroshya kurushaho, kubera ko ntawamenya, ahazamuka hose haba hanamanuka. Ba bandi wasize hasi rero na ba bandi mwabisikanaga nibo bakuramira igihe cyawe cyo kumanuka kigeze, kubera ko nta gahora gahanze gusa, ariko n'ahamanuka hose haba hanazamuka. Uyu munsi ushobora kuba uri hasi, ejo ukazaba uri hejuru, kuko Imana ibera hose icyarimwe. Nta mpamvu yo kujya kuyishakira kwa pasitoro runaka, Imana iba muri wowe. None se Dashi, ubundi wemera iki? Nemera Imana ibera hose icyarimwe, ishobora byose, izi byose. None se Dashi, amafaranga ni iki? Amafaranga ni umutware mubi cyane, ariko akaba umugaragu mwiza. Kubera iki se? Iyo amafaranga yakubereye umutware, aba umutware mubi cyane. Araguha buri kimwe cyose, ugatangira kukibonamo amafaranga, umutima wawe ukawugurisha, roho ukayigurisha, ubumuntu ukabutakaza. Ariko iyo yakubereye umugaragu, ni cya gihe ukoresha amafaranga aho kugukoresha, ni cya gihe uyategeka aho kugutegeka. None ayo mafaranga umuntu yayakoresha iki muri ubu buzima? Amafaranga urakayagira umugaragu, ntakakubera umutware, ntakaguhake. None se Dashi, amafaranga ni byose? Amafaranga si byose, kabone n'ubwo buri kimwe cyose gisaba amafaranga, ntabwo ari byose rero. Kandi burya amafaranga udashobora gusangira n'abandi, udashobora kwishimishamo, ntabwo ari wowe uba uyatunze, ahubwo niyo aba agutunze. Hari igihe amafaranga agutunga kugira ngo wowe uyatunge. None se Dashi, gukira no gukena byose bitangirira he? Gukira no gukena byose bitangirira mu mutwe. Mu maso y'abantu ushobora kuba ukennye, ariko mu mutwe uri umukire. Harya ngo ikintu utakoreye? Ikintu cyose utakoreye ukabona kirakugwiririye ariko ari cyiza, icyo kintu kiba ari amahirwe. None se Dashi, umwaku uterwa nande? Ni wowe ushobora kwitera umwaku bitewe n'ibikorwa bibi wakoze. None se Dashi, ikintu cyapfuye ubusa ni ikintu kimeze gite? Igihe cyapfuye ubusa ni ikitatanze umusaruro. None n'iki nakora? Ujye witondera abakubwira ko bagukunda, kubera ko abenshi muri bo hari igihe aba atari we bakunze, ahubwo bakunze ibyo utunze. None se Dashi, umuntu ati iki? Umuntu ati icyo yari afite, ati icyo yari atunze. Abana bata umuco gute? None se Dashi, nimba abana badata umuco, ninde uwuta? Umuntu uta umuco ni wa wundi wari uwufite, wawukuriyemo, nyuma akaza kuwuta. Abakuze bakuriye mu muco nibo bawutaye. Ntitukarenganye abana rero ngo bataye umuco, nta n'uwo twabigishije, kuko twarawutaye ntitwawigisha abana. Abana bakuze rero batwereka ko ntawe ubize nyine. None se Dashi, ubuzima ni iki? Ubuzima ni ukubyara. Iyo upfuye warabyaye, uba ufite icyo usize inyuma. Wagira amahirwe ukibyara, ukabyara imfura, iyo ni intambwe ya mbere yo gukomeza kubaho, yo kudapfa. None nirinde gukora iki? Ntuzigere na rimwe uhangana n'abantu babi, kuko ntacyo guhomba bagira. Ntugahangane n'umuntu udafite icyo ahomba. Rero mbere yo guhangana, jya ubanza urebe uwo muntu arahomba iki. Nurwana n'ingurube mwese murandura, kandi ingurube yikunda umwanda, ubihomberamo ni wowe rero. None se dashi, abantu babi bagira ikintu bahomba? Abantu babi ntacyo guhomba bagira. Harya ngo ubuzima budafite Imana ni ubuzima bumeze gute? Ubuzima butagira Imana, butagira Uwiteka, ubwo buzima ntacyo buvuze. None se intsinzi ni iki? Intsinzi ni ugufata ikintu wishyizemo nta wakigushyizemo, ukagitegura, ukagipanga, ukagiharanira, ukakigeraho, wamara kukigeraho ukagisangira n'abandi. Ibyo twavuga byo gukenerwa, ikintu cya mbere mwene muntu yifuza no gukenerwa. Ukenewe bingana iki? None se dashi, ni igiki cya mbere gitera ibyishimo? Nta kintu gitera ibyishimo nko kubaho nta deni ufitiye umuntu. Ubuzima butagira ideni ni intangiriro y'umunezero. None abantu tubeho dute? Ntugakangwe n'ububabare wumva uyu munsi, kubera ko nizo mbaraga z'ejo hazaza. Ikitakwishe nicyo kigutera imbaraga. Niba waranyuze mu bimene by'amacupa, kubera iki watinya ibimene by'ibicuma? Nta bubabare nta buzima. Umuntu utakibabara ni uwapfuye. Guys, nimba iyi video hari ikintu uyikuyemo, kora like, ukore share, unyandikire no muri comment indi video nagukorera. Kore subscribe, tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.